Ababyeyi bakunda kubwira abana babo amagambo akomeye, rimwe na rimwe bakirengagiza ko abana babo bashobora kubabara, bagatekereza ko badafite ubwenge bwo kubitekerezaho. Uyu munsi rero The Impact twaguteguriye ibintu bitanu cyangwa se amagambo atanu utagomba kubwira umwana wawe, ndetse n'uburyo bwo kubwiramo umwana wawe. Irya mbere, kirazira kubwira umwana wawe ko ibyo agusabye udashobora kubibona ko birenze ubushobozi bwawe, ahubwo ushobora kumubwira uti, ikintu usabye kirahenze ariko nzagenda nkusanya amafaranga buhoro buhoro, namara kubwira nzakikugurira. Icya kabiri, kirazira kubwira umwana wawe ko ibyo akora bikurakaza. Niba umwana yakoze amakosa, ni byiza kubimubwira mu buryo butuje, ukamwereka amakosa ye kabone nubwo byasaba kubisubiramo kenshi. Icya gatatu, kirazira kubwira umwana wawe ko wanga akazi ukora. Niba akazi ukora katakunejeje cyangwa se kakurambiye, ntabwo ari byiza kubibwira umwana. Ni byiza kwereka umwana ko nubwo bitagenda uyu munsi ariko ko buhoro buhoro bizagenda neza. Icya kane, kirazira kubwira umwana wawe ko nta mwanya ufite, ahubwo ushobora kumubwira ko utameze neza cyangwa se ko hari ibindi wari watekereje gukoraho mbere, ariko kubibika mu mutima ko numara kubona umwanya uzamukorera ibyo ashaka. Icya gatanu, ni byiza kubwira umwana wawe ko ibintu byose bizagenda neza. Niba yagiye ku ishuri akazana amanota makeya, wimwereka ko atazi ubwenge, ko atazi ibyo akora, ko atazi n'imvune ugira. Ahubwo mubwire ko ubutagomba kuzashyiramo imbaraga, akazakora neza kurutaho, bityo akaguha ishema ndetse akarihesha n'umuryango, kuruta uko wamubwira nabi, mubwira amagambo mabi yo gusenya umutima we. Ibi hamwe n'izindi nama zose uzajya ubisanga kuri The Impact. Ushobora gukora share ndetse ugasubscribinga ndetse ugakora na like na comment, turazemera. Imana ibahe umugisha.